Mu rwego rwo guhangana n'icyorezo cya COVID-19 hashyizweho amabwiriza atandukanye agamije gukumira icyorezo. Iyo umuntu atayubahirije, inzego z'umutekano zimuha ibihano birimo amande n'ibindi. Kimwe n'abandi banyarwanda bose, abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga, iyo barenze ku mabwiriza nabo bahabwa ibihano. Ariko bishobora kugora abashinzwe umutekano kuvugana nabo iyo barenze ku mabwiriza bitewe no kutamenya ururimi rw'amarenga. Niba ushinzwe umutekano, dore bimwe mu byagufasha niba uhuye n'ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga warenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19 kugira ngo mubashe kumvikana. Burya hari abashobora kumva ariko gahoro. Hari abatumva na busa ariko bashobora kureba ku munwa w'uvuga maze bakabasha kumenya amagambo avugwa. Kugira ngo ubashe kuvugisha abo bombi, bizagusaba kuba wakuramo agapfukamunwa ugashyiramo intera ihagije maze ukamuvugisha buhoro buhoro mu magambo yumvikana neza. Hari n'abandi batabasha kumva na busa, ariko hari ubutumwa ushaka kumuha, nanone ushobora kwifashisha inyandiko. Abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga ntibakeneye kugirirwa impuhwe, ahubwo bakeneye kubahwa no guhabwa agaciro nk'agahabwa abadafite ubumuga. Ukeneye ibindi bisobanuro cyangwa ubufasha ku birebana na COVID-19, wakwifashisha nimero itishyurwa ari 114.